Tukura te shongore Tukufugi imyato nyamamare rwema Imihigo uje ya minutsi imyaka Umuryango niwo mizero Umuryango niwo mizero Niwo soko Shalom. Urugo rwiza ni ishuri tu. Mu rugo rwiza abashakanye bahamagariwe kubana mu byishimo. Ibyishimo ntibivuze ko haburamo ibigeragezo, ariko buri wese aba ibyishimo bya mugenzi we. Hari igihe abashakanye batangira bakundanye bishimanye, ariko uko iminsi igenda ubukonje bukabinjira, bagasuhererwa, bakarara batavuganye, ndetse umwe yarakara akamara igihe atavugisha undi, undi yamusuhuza akamwihorera, yamuvugisha akamwihorera. Hari n'abadukanye ibyo kwandikirana kuri WhatsApp, kuri Twitter n'ahandi. Ukeneye iki? Amafaranga angahe? Ibyo waha uwo mwashakanye uko byabingana kose, utamuhaye urukundo, utamuhaye ibyishimo, ntacyo bimumarira. Kuko na mbere yo kuza iwawe yararyaga, yaranywaga, yararyamaga, yarishimishaga, ariko ni wowe yaje gushaka muha ibyishimo. Urugo rubuze ibyishimo rutera gusuhererwa. Mugabo, niba ari wowe mpamvu, hinduka. Mugore, niba ari wowe mpamvu, nawe hinduka. Imana ikumurikire kandi umugisha wayo uguhoreho urakabaho.